nyakubahwa muyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe uburezi bw'ibanze Bwana Dr. Nelson Mbarushimana mukaba n'umushyitsi mukuru muri uyu munsi mukuru wo kugaragaza impano z'ibyo abana bifuza kuzaba byo mu ndimi z'amahanga ni career dress up day nyakubahwa muyobozi mukuru w'umwarimu sako nyakubahwa muyobozi waturutse muri ministeri y'urubyiruko banyakubahwa bayobozi batandukanye mwatuzutse mu kigo cy'igihugu gishinzwe uburezi bw'ibanze banyakubahwa mushinzwe uburezi mu turere twose ko mu Rwanda banyakubahwa bafatanyabikorwa mutandukanye mu burezi banyakubahwa bayobozi b'ibigo by'amashuri bitandukanye muri hano banyakubahwa bayobozi bungirije bashinzwe amasomo banyakubahwa barimu kandi bagenzi banjye banyakubahwa ababyeyi banyakubahwa bana bacu dukunda cyane ndabasuhuje mwaramutse neza aha turi ni mu rwunge rw'amashuri ya Kankigali School ni ishuri rya leta rifite ibyiciro byose kuva mu mashuri y'incuke aho dufite abana 364 amashuri abanza aho dufite abana 575 amashuri yisumbuye y'uburezi rusange general education ndetse na yisumbuye ya technique aho dufite muri ibyo byiciro byombi abanyeshuri 1508 ni ishuri rifite abanyeshuri bagera ku 347 bose hamwe tukagira abarimu 93 abayobozi abakora mu buyobozi bagera kuri 7 tukagira abandi bakozi bungirije bafasha mu mirimo itandukanye umunsi ku wundi harimo abakozi b'isuku abashinzwe umutekano nabo mu gikoni nabo bagera kuri 27 nyakubahwa muyobozi wa REB mukaba n'umushyitsi mukuru banyacyubahiro mwese muteraniye ahangaha mbere na mbere ni munyemerere ngaragaze ibyishimo ntewe n'uyu munsi ariko bitubakiye ku busa yubakiye kuri buri muntu wese watumye uyu munsi ugera kandi ukaba ugeze ku musaruro twese twiboneye mumfashe mwese mbanze mbahe amashyi mbashimire munyemerere nshimire by'umwihariko ikigo gihugu cy'igihugu gishinzwe uburezi bw'ibanze gikuriwe na DG wacyo ndetse n'abakozi bacyo batubaye hafi mu myiteguro y'uyu munsi mukuru ndetse nshimire by'umwihariko kandi abarimu bacu nabo bagaragaje ubushake ntagereranywa kugira ngo bageze kuri aba bana ubunararibonye bubafasha kugira ngo inzozi zabo ziyoborwe kandi zibashe kugaragaza icyo bifuza kuzaba cyo umwuga bifuza kuzakora mu gihe kiri imbere bamajije gukura ndashimira kandi nanone aba banyeshuri bacu bagaragaje ubushake n'umuhate ntagereranywa bagaragaza icyerekezo cyabo kijyanye n'ibyifuzo byabo n'ugushaka kwabo maze bakagaragaza impano zabo
akaba ari nayo mpamvu twese dutewe ishema no kuba twicaye ahangaha nanjye nkaba mbifurije ikaze mwese muri uyu munsi w'impano zigaragaza imyuga y'icyo abana bifuza kuzabacyo career day guhitamo rero umwuga ni kimwe mu byemezo bikomeye kandi buri wese urahangaha cyane cyane aba bana bacu akeneye gufata akagihitamo kandi ku rwego rw'ishuri ni ikintu gikomeye gufasha aba bana kugira ngo inzozi zabo indoto zabo zizabe impamo ibyo bidusaba gushyiramo imbaraga nyinshi cyane tugafasha aba banyeshuri kugira ngo bazabashe kugera ku ndunduro z'ibyifuzo byabo z'intego zabo kandi bakabigeraho mu mutekano kandi bikazabahesha no kubona akazi muri uyu muhango muri uyu munsi mukuru banyeshuri bacu ndagira ngo munyumve neza kandi muntege amatwi uyu ni umwanya mwiza wo guhura n'abantu bafite impano zitandukanye kandi bakuru kandi bafite n'umwanya mu gufata ibyemezo ibyo rero bigatuma namwe mubigiraho uyu munsi urukweto mwambaye banyeshuri natwe abakuru nabo bantu bakuru bararwambaye kugeza ubwo babashije kugera ku mpano no ku myuga bakora mu buryo butandukanye nta gushidikanya rero kuba abanyeshuri uyu munsi mwabashije guhura n'aba bayobozi batandukanye n'aba banyempano batandukanye ni ibintu by'agaciro kandi bibafasha kugira ngo murusheho gushishikara gukora cyane no kwiyemeza kuzagera ku ntsinzi ariyo ndoto zanyu ndifuza kubwira abanyeshuri ko kugira ngo ubashe kugera ku cyo wiyemeje bigusaba kugira ukugenda kwirinda ibintu bimwe na bimwe bidafite agaciro nk'uko nyakubahwa Dr. Tom Close yabashije kubibwira abifuza kuzaba abaganga mukirinda gusibira mugakora cyane kandi mukagira umurava n'urukundo rw'umurimo nibyo bizatuma mubasha kugera ku byo mwifuza kuba byo nyakubahwa mushyitsi mukuru banyakubahwa mwese muteraniye hano uyu munsi ni umunsi ufite insanganyamatsiko ishimishije cyane Career Dress Up Day ntabwo ari umunsi mukuru wo kugaragaza imyambaro gusa cyangwa tukishima tugaseka oya ahubwo n'umwanya mwiza wo kugaragariza aba bana yuko bahisemo neza kandi tukabifuriza tunabasaba kurushaho kubishyigikira ibyo bahisemo bakabishyira mu buzima bwabo bwa buri munsi mu Kinyarwanda baravuga ngo nizibika zara magi bishatse kuvuga ko aba bana
dufite ahangaha nibo bayobozi mu nzego zitandukanye mu gihe kizaza nibo bakozi batandukanye nk'uko twagiye tubibona abaganga abarimu abayinjiniyaz batandukanye abakora ibintu by'ubuhanga bijyanye n'ikoranabuhanga ritandukanye mbese buri wese bijyanye n'inzozi ze maze akazavamo umugabo uhamye kandi ushinze ibirindiro mucyo yiyemeje twebwe rero turi ahangaha abarezi ndetse namwe twitabiye ahangaha ababyeyi cyane cyane icyo dusabwa ni iki turasabwa kugira ngo aba bana tubabe hafi mu mpano zabo tubereke yuko tubyishimiye kandi dufite icyizere cyuko ejo hazaza habo hazaba heza binyuze muri ibyo bahisemo kuzaba byo munyemere rero nsoze mbashimira buri wese ku giti cye kuba yabonetse uyu munsi muri uyu munsi tugaragaza impano z'abana z'imyuga itandukanye mu gihugu cyacu no mu isi yose abana biyemeje kudusangiza indoto zabo ndetse n'ibyiyumviro byabo ndahamya ntashidikanya yuko nibakomeza gutya bazagera ku bintu byiza kandi bishimishije byubakiye ku myuga bahisemo dufite icyizere rero muri bo kandi twizeye yuko bazakora udushya bazazana ibishya isi u Rwanda n'isi bikeneye uyu munsi mureke rero twese tuvugire hamwe tuti my career a passport to success may God bless you all and stay safe in our home murakoze cyane ndagerageza mvuge nsa n'uwegereye aho bari ndetse ngiye kubasaba iminota mikeya kugira ngo twumvikane nifuza kuganira namwe rero ku kintu cyatuma ibyo twabonye hano uno munsi bireka kuba inzozi bikazaba inzozi bakazikabya bikazaba impamo duhereye hariya twahereye ku baganga turaza tugera ku ba scientists tugera ku ba entrepreneurs tugera ku ba ingenieri tugera ku ba ingenieri nanone tugera ku bandi bakora ubugeni n'indi mishinga itandukanye hanyuma biriya rero twabonye ni bike mu byo mwese uko muri ahanga nk'abanyeshuri mushobora gukora ni bike ku mpano ziri hano zicayemo hano haraba bavuye hano twabonye bishuke batweretse ko bazaba abasirikare bazaba abapolisi nabo batweretse ko bazaba abantu batandukanye umunsi bakuze abana rero ndagira ngo mbabwire kuba umwana si ibintu bihoraho kuba umwana ni urugendo umunsi umwe imyaka 30 cyangwa 40 ishize ababyeyi banyu banganaga gutya sibyo uno munsi rero barakuze baba abantu bakuru bafite ibyo bakora bituma bashobora gutunga imiryango yanyu namwe mukajya mu ishuri mukajya kwiga ibyo rero mwahoze mwerekana mu myaka 30 iri imbere nimuba mutarabigezeho muzaba mugomba kuba mufite ibindi mukora bishobora gutuma mubona ubushobozi bwo kubaho bwo gutunga imiryango yanyu namwe ubwanyu sibyo niba ushaka kuzaba umuganga kuba umuganga ntabwo umuntu atahira kwambara iriya taburiya gusa agomba kuvura agomba gufasha abarwayi agafasha igihugu kubona abantu bazima bashobora kugikorera kikiteza imbere ariko nawe iyo ukwezi gushize
baramuhemba bakamuha amafaranga. So impamvu nzanyemo icyo ngicyo ni ukugira ngo mwumve ko ikintu cyose utekereza gukora gikwiriye kuba ari ikintu kizakubyarira umusaruro mu kiri imbere, gikwiriye kuba ari ikintu gishobora gutuma ubona amafaranga, kuko nyuma y'ibindi byose, nyuma y'ubumenyi n'ibindi n'ibindi, icy'ingenzi ni ikintu gishobora gutuma ugira ahantu heza ho kuba, ugira urugo rwiza, ugira umuryango wawe ubasha kuwitaho, ushobora no guteza igihugu imbere ukaba umuturage ufite akamaro. Hanyuma rero iki kintu mugifate mu mutwe. Iyo umuntu ashaka kugenda intambwe igihumbi, ikintu cya mbere cyoroshye akora ni ugukora iki? Ni ukugenda intambwe ya mbere. Intambwe igihumbi kugira ngo uzigereho ni uko utera intambwe imwe ukongeraho indi zikageraho ngaho zikaba igihumbi. Kugira ngo ube umuganga cyangwa ube injiniya uri muri cyangwa uri mu nshuke, nuko mbere na mbere inshingano ufite uyu munsi uzikora neza. Nuko mu ishuri ureka kurangara, nuko wumva ibyo mwarimu yigisha, nuko niba ba devoir cyangwa homework ugera mu rugo ukayikora nturangare. Nuko ari ibyo ugomba gukora gihe cyabyo, niba ari amasaha yo kwiga ukiga, niba ari amasaha yo gukora etide ukayikora, niba ari amasaha yo kuruhuka ukaruhuka, kuko nabyo umubiri urabukenera. Hanyuma uko ugenda ukura inshingano zawe n'ubundi zirahinduka, uzageraho ngaho uve muri primeri ugere muri secondaire, bizageraho noneho uhabwa amahitamo y'icyo ugomba gukomerezamo wiga. Murabizi muri tronc commun abantu bahitamo section. Iyo ushaka kuba umuganga cyangwa ushaka kuba injiniya, ntabwo uhitamo section irimo amasomo atigwa n'abazaba abaganga cyangwa abazaba injiniya. Ni ukuvuga ngo ugomba guhitamo bijyanye n'icyerekezo wihaye, kandi nabwo wamara guhitamo ukitwara uko ugomba kwitwara mu gihe urimo. Niba uri umunyeshuri w'umunyeshuri, niba uri umunyeshuri kora icyo abanyeshuri bakora, kubera yuko ufite ubuzima burebure imbere yawe, igihe cyo gukora ibindi zakibona kikubere kinini. Hanyuma rero hari ibintu nifuza yuko mufata mu mutwe mutahana. Icya mbere, gukora icyo ugomba gukora mu gihe cyacyo. Niba uri umunyeshuri, inshingano ya mbere ufite, akazi ka mbere ugomba gukora, nk'uko umubyeyi wawe abyuka buri munsi agiye ku kazi, agiye gushaka igitunga umuryango, wowe ugomba kubyuka buri munsi ushaka ubumenyi. Ni ukuvuga ngo ugiye ku ishuri, kora ku buryo buri munsi hari ikintu gishya wize, kora ku buryo buri munsi niba umwarimu yigishije hari ikintu usigaranye. Hanyuma unagerageze kugumana focus y'icyo wifuza kuzaba cyo, ntuhindagurike. Nabivuze kare, niba ushaka kujya iburasirazuba muri north, ntabwo ujya muri south. Ni ukuvuga ngo niba tuvuge ugiye ku mupaka w'u Rwanda na Tanzania, ni muri east, ntabwo ufata inzira ijya muri west, kuko nujya muri west urajya muri Congo, nujya muri south urajya mu Burundi. Ni ukuvuga ngo ugomba kugumana focus y'aho ugiye. Icyo nanone nshaka kuvuga mbere y'uko nsoza, nuko byanze bikunze hari icyo muzaba. Byanze bikunze nta muntu utagira icyo aba cyo iyo adapfuye. Imana nibarinda, igihugu cyanyu kizabitaho, hari icyo muzaba cyo. Ariko umunyamahirwe nuba icyo yifuza kuba cyo, udahisemo icyo azaba cyo ngo agihanire, aba ikibonetse cyose.
ushobora kwigana n'abantu mukazamuka abagize focus yo kuba baganga bakaba baganga wowe ukazibera ikindi kintu kitari cyo niba uranerekanye hano impano mu mutima wawe hari icyo wumva wifuza kubacyo sibyo uno munsi kubera imyaka mufite wemerewe kurota inzozi z'icyo uzabacyo izo arizo zose kubera yuko amahirwe ntaraba makeya uno mwana wiga muri primary ashobora kuba na perezida w'igihugu uyu mwana sibyo uno muntu mubona hano giye urimo kuvuga niyo nakora iki ntabwo nabe umusirikare hatagize igihinduka ntabwo nawe umusirikare kuko amategeko ajye nuko umuntu abe umusirikare ateganya imyaka umuntu agomba kuba afite kugira ngo abe umusirikare kandi iyo myaka narayirengeje ariko uno mwana ku myaka ye ashobora kuba umusirikare so icyo rero ndimo mbabwira ni iki nuko iyo ugize amahirwe kumenya icyo uzaba cyo iyo gisaba imyaka ntabwo wikanga imyaka yakugendanye imyaka ufite ushobora kuyikoresha neza ikakugayidinga aho uzajya ikindi focus niba uri mu ishuri niba uri kuba engineer ukaba udashobora imibare neza ubu ugifite amahirwe yo gukora etide yo gukora efforts zose zisabwa hanyuma ukimprovinga nta mwana n'umwe w'umuswa ubaho uno munsi uramutse ufashe ifi murayizi fish ifi poisson ukayifata ukayivana mu mazi ukayitereka hano mu byatsi ugafata urukwavu ukaruteruka iruhande rw'ifi ukabibwira ngo mwirukanke niki cyasiga ikindi hanyuma ujajinza iyo fi niwavuga ko itazi kwiruka uramutse ufashe urukwavu ukarujyana mu mazi ukarushyira iruhande rw'ifi ukabibwira ngo mwirukanke niki cyasiga ikindi niyo mpamvu rero nubwo mwiga mu ishuri muri abanyeshuri biga ibintu bimwe biroroshye ko buri umwe agira inzozi zitandukanye n'iza mugenzi we kandi nta muntu ukwiriye kugira inzozi kubera ko mugenzi we yazigize ugomba guhitamo ikintu ushingiye ku kuntu wowe ugikunda ushingiye ku kuntu kiyumvamo kubera yuko imyaka musigaje ari myinshi uzahura n'ibintu byinshi bishobora gutuma uruzinga focus hanyuma iyo ari ikintu utari ukunze wahisemo kubera mugenzi wawe uhita ukivaho iyo rero wahisemo ikintu ukunda ushobora no kwihangana iyo ibintu byakomeye iyo ubuzima bukomeye ntabwo uruzinga focus so rero ndimo gusoza ndasoreza ku kintu cy'ikinyabupfura cy'indangagaciro kwiga ukaba umunyabwenge mu ishuri ukaba doctor utagira umuco utagira ikinyabupfura ntacyo bimaze mu kwezi kwa kane buri mwaka twibuka jenoside yakorewe abatutsi abatoya cyane mushobora kuba mutazi icyo bivuze ariko bamwe mu bantu bakoze jenoside hari harimo n'abadokiteri hari harimo n'aba injiniya so kwiga udafite umuco udafite ikinyabupfura utumva ntacyo bimaze hari ibihugu no munsi birimo intambara hirya no hino kandi iyo witegereje ukaba wasanga bapfa ubusa ariko bamwe mu bantu bashoza izo ntambara ni abantu bize so kwiga bidafite indangagaciro bidafite umuco bidafite ikinyabupfura ntacyo bimaze nta hantu rero bigisha haba ikigo bigiramo indangagaciro indangagaciro umuntu aziga buri munsi uhera mu kumvira ababyeyi ukumva icyo ababyeyi bawe bakubwira ugatinya gukora amakosa kugira ngo utababaza ababyeyi bawe sibyo ikindi ugaharanira kubatera ishema nta mubyeyi wishimira kubona umwana we afunze
mwebwe nago muzi ko gufungwa bibaho wenda simbizi ariko hirya no hino hari ahantu abamazu bafungiramo abantu bakora amakosa bakora ibyaha nabwo ari amakosa ibyaha abajura bicanyi abafata abana ku ngufu abarwana abakora ibyaha bitandukanye kandi abo bantu nabo bigeze kuba abana nkamwe amahitamo rero umuntu agira yatuma akora icyaha agahitamo kutagikora ashingira hanini ku ndangagaciro ntabwo ashingira ku bwenge yize mu ishuri ushobora kuba injiniya mwiza ukiba rwose bakagufunga so kimwe mu bintu bizabafasha kuba icyo mwifuza kuba cyo ni ukugira ikinyabupfura ni ukugira umuco ni ukumvira ababyeyi ni ukugira indangagaciro z'abanyarwanda hari internet ushobora kugira role model wawe akaba ari umunyamerika ushobora kuvuga ngo jewe nkunda Oprah Winfrey jewe nkunda Rihanna hari n'abantu wenda bakunda Tom Cruise batari bamuzi ariko ndimo nsoza ni byiza kugira iterambere rijyanye n'ibibera hirya no hino ku isi ariko ukibuka ko uri umunyarwanda iyo rero wibutse kuri umunyarwanda wibuka ko hari ibyo abanyarwanda bakora hari nibyo badakora niyo mu bindi bihugu byaba byemewe ibyo bintu rero ibyubahirije nakabuza nukuba wagize inzozi nkuko mwese muri aha murazifite waharaniye kuzigeraho wirinze gutakaza focus cyangwa icyerekezo hanyuma urakoze cyane mu ishuri ukoze ku buryo uhora mu ba mbere cyangwa uhora uri uwa mbere hanyuma ugize ikinyabupfura ugize indangagaciro ni ukuvuga ngo ubaye umunyarwanda wa nyawe w'ukuri nta kabuza icyo wifuza kugeraho ukigeraho so kuyavuga siko kuyamara rero mwese mbifurije amahirwe mu byo mwifuza kugeraho abashaka kuzaba abahanzi birashoboka rwose mwe munafite n'amahirwe menshi aruta yo twebwe twari dufite dutangira uno munsi ariho ministeri ishinzwe iterambere ry'ubuhanzi nkuko noneho munafite n'ibi bintu bya career guidance twebwe twishakiraga inzira so hari amahirwe menshi yuko icyo umuntu yifuza kuba cyo yakigeraho ariko ahanini bishingira ku muntu ku giti cye baravuga ngo nta rugo rubura ikigoryi ariko jyewe nizera yuko abana bose bahawe amahirwe bakitabwaho nta kigoryi cyabamo so uzajya ashaka kuguca intege ujye wibuka iryo gereranya nakoze ry'ifi n'urukwavu umuntu nagutsinda mu mibare uzatekereze ko wenda bazanye indimi nayo wamurusha uzatekereze ko bazanye imikino wenda ngororangingo wamurusha uzatekereze ko wenda bazanye kuririmba wamurusha uzatekereze ko bazanye gushushanya wamurusha umuntu uzaba successful ntabwo ari uwa mbere mu mibare gusa ashobora no kuba uwa mbere mu kindi kintu kitari mu byo barimo kwiga uwo munsi noneho bikaba byatuma abantu bibeshya ko ari umuswa nubona utsindwa mu ishuri of course ugomba gukora effort kugira ngo improving ariko unatekereze n'ikindi kintu gishobora kuba gifite impano yawe noneho ugishyiremo imbaraga ubifatanye byombi wige ariko ukore n'icyo ngicyo murakoze cyane ya nyakubaha deje umwari musako uhagarariye ministeri y'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi wabashije guhagararira iyi ministeri hari abafatanyabikorwa mu burezi turi kumwe hano kandi tunafatanya mu mirimo igiye itandukanye hari uhagarariye the Wellspring Foundation for Education wahaguruka tukagusuhuza twese ngira ngo na deje umwarimu sako mbese muramuzi nagira ngo ahaguruke nawe mumwakire
hari uhagarariye Minisiteri y'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi nawe wahaguruka for recognition kandi rero hari abakozi b'urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze namwe muri hano hari abashinzwe uburezi mu turere baje bava mu turere nabo niba bageze hano twabakira murakoze cyane mubaho amashyi nyaboneka aba ni ijisho ryacu mu turere tuba turakorana cyane hari umuyobozi waduhaye ikaze wa GS Camp Kigali bayobozi b'ibigo by'amashuri mwese muri hano mwateraniye hano kuri uyu munsi ku buryo bw'umwihariko ababyeyi mwabashije kuza hano nagira ngo aho muri mu byubahiro byanyu mwabanye natwe twababonye mwaje gushyikira abana banyu mu byubahiro byanyu ababyeyi mwese aho muri turabasaba umuhaguruke tubakire n'abana banyu twese dufatanye twongere tubakire ababyeyi murakoze cyane hari abarezi murakoze mwakwicara abarezi ibi byose twabonye ni ukubera ko hari abarimu abandi rero n'abanyeshuri za ntore twabonye babandi twabonye bazaba ingabo z'igihugu abashinzwe umutekano abaganga abakinnyi b'umupira abazakora mu mahoteli n'ibindi bagiye batwereka bifuza kuba byo kandi banabimurika nagira ngo namwe abanyeshuri muhaguruke abanyeshuri munyeshuri hano wese nahaguruke abanyeshuri mwese muhaguruke abanyeshuri mwese muri hano muhaguruke nimwe rero mwatumye duterana hano nagira ngo twese ko duteraniye hano twongere namwe tubakire nimwe Rwanda rw'ejo murakoze cyane mwakwicara tunejejwe no kubana namwe hano kuri iki kigo cya GS Camp Kigali intore mu kinyabupfura cyiza n'abari mu banyu babyumve iyo hari ufite umwanya w'ijambo muratuza mugatega amatwi ari niyo mpamvu nifuza kugira ngo abarimu mwegere abana banyu abanyeshuri banyu kugira ngo batuze abarezi muri hano mwegere abanyeshuri kugira ngo dusoze neza hari abana nyumva bakivuga tunejejwe no kubana namwe hano ku kigo cy'amashuri cya GS Camp Kigali mu rwego rwo gutangiza umunsi wahariwe kuzirikana ku mpano z'abana turera mu bigo byacu by'amashuri uyu munsi ufite insanganyamatsiko igira iti umwuga wanjye inzira inganisha ku musaruro wifuzwa cyangwa se mu cyongereza my career a passport to my success uyu munsi ni ikimenyetso cy'uko twese abataraniye hano dushishikajwe no kubona urubyiruko rwacu turera bafashwa mu masomo biga no kumenya guhitamo neza umwuga ariko hitawe ku bushobozi karemano bwa buri wese uyu munsi twizihiza
uratwibutsa ko intego atari uguhitamo umwuga gusa ahubwo ari urugendo rwo gufasha abanyeshuri abana bacu kurushaho kumenya imbamutima zabo ibyo bakunda kurusha ibindi impano bifitemo kuko ari byo bishingirwaho mu gufata ibyemezo by'ahazaza bakarushaho kureba kure guhangana n'imbogamizi bahura nazo mu myigire yabo no mu buzima busanzwe ndangira ngo mbonereho nshimire mbikuye ku mutima yabatangije bwa mbere igikorwa cyo gufasha abana guhitamo neza umwuga bikaba bimaze gutanga umusaruro ugaragara haba mu mibereho y'abaturage no kumuzamura ubukungu bw'igihugu cyacu ubufasha mu guhitamo amasomo umwana akurikira mu cyiciro icyo ari cyo cyose cy'amashuri no guhitamo umwuga career guidance ni inkingi y'iterambere no kugera ku ntego by'umunyeshuri abanyeshuri bafashwa mu gufata ibyemezo bikwiye by'amashami ari byo mu zindi ndimi options combinations cyangwa se trades bakazakurikira mu rugendo rw'imyigire yabo kandi bakabikora babikunze kuko babihisemo bijyanye n'impano zabo abanyeshuri bakurikirana amasomo muri ubwo buryo bahabwa ubujyanama mu guhitamo usanga niyo bageze ku isoko ry'umurimo bakora akazi kabo neza igihugu cyacu kikarushaho gutera imbere iyo abanyeshuri bumva neza impamvu bahisemo amasomo yabo icyo bizabamarira ubwabo ndetse n'igihugu muri rusange ibi bibakundisha ishuri ntihaboneke abarivamo imburagihe aribyo twita mu ndimi z'amahanga drop out murabizi mwese ko igihugu cyacu cyihuta mu iterambere bityo hakaba hakenewe abakozi benshi kandi bashoboye bakora ibyo bize kandi batiganda kandi babyumva neza bityo rero abayobozi b'uburezi mu nzego zitandukanye abarimu ababyeyi n'abafatanyabikorwa batandukanye mwese muri hano n'uruhare rwacu twese gushyiraho gahunda ihamye yo kurushaho gufasha abanyeshuri bacu mu guhitamo amasomo biga n'umwuga bifuza kuzakora byose bigamije iterambere ry'igihugu cyacu turasabwa no kubafasha guhanga ibishya aribyo twita mu ndimi z'amahanga innovation creativity urwego mpagarariye arirwo rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze twabibonye kare hakorwa isesengura harebwa uko abanyeshuri mu mashuri yacu bafashwa hahugurwa abayobozi bungirije mu bigo by'amashuri bashinzwe amasomo aribo twita career advisors twashyizeho rero imfashanyigisho ishingiye ku bushobozi ariyo competence based curriculum kugira ngo buri cyiciro cy'amashuri buri mwana abashe gufashwa umwaka w'amashuri dutangiye kizaba ari igikorwa kizajya dukomeza kunoza neza noneho kikaguka ahangaha hateraniye amashuri make ariko muri event cyangwa se mu yo duteganya gutegura bizaguka bibe ku rwego rw'igihugu bitegurwe ku rwego rw'akarere ariko noneho event cyangwa se iki gikorwa tuzagihuza n'ikindi gikorwa kinini turimo dutegura umwaka utaha icyo bita business plan competition bivuze yuko twifuza yuko abanyeshuri barangiza amashuri yisumbuye bafite a business plan ni inyandiko umuntu aba afite
aba yakoze ubushakashatsi yaye na business yifuza gukora mu gihe bamuhaye amafaranga ako kanya agatangira gukora no kwihangira imirimo iyi rero tuzajya tubihuza tukaba rero tubatumiye mu mwaka utaha aho noneho ntago bizaba ari umunsi umwe gusa bizaba ari iminsi ibiri kandi murabona yuko uyu munsi ni umunsi w'akazi hari ababyeyi batabashije kuboneka umunsi ukurikiyeho rero yizategurwa bizaba ari mu gihe cya weekend hanyuma tugira iminsi ibiri nk'uko twagize iminota mike hari abo tutabashaga kumva hari abana bifuzaga kubisobanura neza kurushaho ariko kubera umwanya muto ntibabashije kugira uwo mwanya iyi gahunda rero y'iminsi ibiri izatuma ari ababyeyi bitabira n'abandi bose baza bakitabira ariko nk'uko nabivuze bizahuzwa n'iyo gahunda y'amarushanwa y'abanyeshuri bafite imishinga myiza yiteguye ku buryo wabaha amafaranga batangira kubikora iyi gahunda rero tuzayikorana n'abafatanyabikorwa witwa Educate